gutindana n'Imana iyo wizereye mu mbaraga z'ijambo ry'Imana ukizera imbaraga z'ubutware bw'ijambo ubasha guhindurirwa ubuzima kunyura mu ijambo ry'Imana. Wowe kugira ngo Satani akwice cyangwa se akwibe abanza kugutwara ijambo ry'Imana, ariko iyo wizeye imbaraga z'ijambo ry'Imana ugatindana n'Imana, Imana ibasha guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Tindana n'Imana, utinde mu ijambo, ugire ijambo ry'Imana ryubaka ku buzima bwawe, ugire ijambo ry'Imana rihindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana itugereza kandi Imana iduhane umugisha. Ndagushujeho inshuti yanjye aho uherereye hose mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo, Imana itugire neza. Aka ni kakanya k'ijambo ry'Imana mugezweho na Evangeliste Vedaste. Imana iduhane umugisha. Ndasuhuza abari mu bihugu bitandukanye, abari mu gihugu cy'u Rwanda, mu ntara zitandukanye, ku migabane ya Afurika, mwese Imana ibagire neza. Abari Mozambique, abari Malawi, abari Canada, abari Cote d'Ivoire, abari Central Africa, abari ku kirwa cya Komoro, aho ngaho mwese Imana ibagire neza. Abari Congo, abari Burundi, abari Uganda, mwese mbifurije umugisha w'Imana. Abari mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko abayobozi b'u Rwanda, inzego zitandukanye, perezida wacu, Imana imugire neza, ndetse n'abandi bose bagize ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda rwacu, Imana ibagire neza kandi mbifurije umugisha w'Imana. By'umwihariko ndasuhuza madamu wanjye, Imana imugire neza, umuryango we aho uherereye hose, Imana ibugire neza, ndetse n'ababyeyi banjye cyangwa se umuryango wanjye aho uherereye hose, Imana iwishimire kandi kuko Imana kube ku buzima bwabo, Imana ibagire neza. Wowe nshuti yanjye aho uherereye hose, nkuhaye ikaze muri akanya k'ijambo ry'Imana. Uyu munsi wa none kuri kamera uri kumwe na Evangeliste Vedaste. Dushimye Imana iduhaye aka kanya kugira ngo tubashe kuganira ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana n'ubuzima, ijambo ry'Imana rirahindura, Imana itugiye neza. DJ nawe nguhaye ikaze muri aka kanya ko kudufasha kugira ngo iri jambo ribashe kugera kuri benshi mu bihugu bitandukanye ndetse mu gihugu cy'u Rwanda. Imana iguhe umugisha. Rero kano kanya mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenge nk'uko musanzwe mubimenyereye, n'ubundi tubanze twiragize Mwuka w'Imana kugira ngo abane natwe. Data, mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi, turagushimiye tuguhaye ikaze muri akanya ka none. Bana natwe kuri kamera, uhagaye natwe kugira ngo icyubahiro cyawe kibane natwe muri akanya, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Turagushimiye Mwuka w'Imana, hagarara natwe kugira ngo ukuboko kwawe kubane nanjye, mu izina rya Kristo Yesu wa Nazareti. Mana, iri jambo rigiye gutambuka urirekesha imirimo n'ibitangaza kugira ngo buri muntu wese iri jambo rimufateho kandi rihindure amateka y'ubuzima bwe, mu izina rya Yesu. Dusenge abayobozi b'u Rwanda, dusenge abari hirya no hino hatandukanye, dusenge abari mu bihugu bitandukanye, bose Data wafata ijambo ryawe ribagire neza muri aka kanya, mu mbaraga z'ubutware buhambaye, mu izina rya Yesu, Jesus name. Imana twishimire kandi Yesu aduhane umugisha. Uyu munsi wa none ntatinze ndashaka kuvuga teme y'ijambo ry'umunsi wa none, cyangwa se umutwe w'icyigisho cy'umunsi wa none. Iravuga ngo gutindana n'Imana bihindura izina. Gutindana n'Imana bihindura izina. Waba warigeze utinda mu bintu runaka ugasigara uri wa wundi, cyangwa se n'ibyo watinze mubiharanira ariko ukaza kubibura. Ariko iyo utindanye n'Imana, Imana ibasha guhindura amateka y'ubuzima bwawe, Imana ibasha guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwawe, Imana ibasha guhindura izina ryawe ikaguha ikindi cyerekezo gishya. Imana ishimwe. Ndavuga gutindana n'Imana bihindura izina. Gutindana n'Imana, nta muntu wigeze utindana n'Imana wakozwe n'isoni. Nta muntu wigeze wiringira imbaraga z'Imana ngo akorwe n'isoni. Nta muntu warwaniye mu gusenga unanirwa. Nta mugore warwaniye mu gusenga unanirwa. Nta mukobwa warwaniye mu gusenga wicira inzira. Nta mukobwa warwaniye mu gusenga abadayimoni bafata uko babonye. Nta muntu warwaniye mu ntwaro yo gusenga ujya unanirwa. Never. Ndagutangariza amakuru nkubwira ngo tindana n'Imana ihindura icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Tindana n'Imana. Hari ibyo watinzemo bidafite umumaro, hari ibyo watinzemo bitahinduye icyerekezo cy'ubuzima bwawe, ariko kuri uyu munsi wa none nzanye ijambo rivuga ngo tindana n'Imana ihindure izina ryawe. Imana ishimwe. Imana itugire neza. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kuganira muri aka kanya Imana iduhaye. Turasoma igitabo mu isezerano rya kera, paji ya 300
paji ya 300, ngira ngo ni paji ya 381 na 81, paji ya 381, cyangwa ugakomeza. Nicyo gitabo tugiye gusomamo, turavuga ibice kugira ngo buri muntu wese abashe kwisanga aho umwuka w'Imana ashaka kuvugana nawe. Turasoma igitabo cy'Ingoma za mbere, ibice byaho ni 4. Turasoma ibice byaho ni 4, umurongo waho w'Icyenda. Turabanza duhere ku murongo waho w'Icyenda, ibice ni 4 umurongo w'Icyenda. Haratubwira ngo Yabesi yarushaga bene se icyubahiro, kandi nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ati namubyaranye agahinda. Yabesi atakambira Imana ya Isirayeli ati icyama ukama umugisha rwose ukagura imbago zanjye, kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze ukundi. Nuko Imana imuha ibyo yayisabye. Imana itugirire neza, akira neza ijambo ry'Imana. Bibiliya itubwiye iki? Iyo uhereye hano mu gice cyaho cya mbere, Bibiliya itubwira ngo uru ni urutonde rw'abasekuruza uhereye kuri Adamu ukagera kuri Esawu. Iyo ukomeje ugenda usanga hano harimo abagiye bakomoka kuri Yakobo, ugasanga abagiye bakomoka kuri Dawidi, ugasanga harimo ingero zitandukanye kuva muri iki gisekuru cya Adamu kugera mu gisekuru cya Esawu. Ugasanga abagiye baturuka kuri Yakobo, abagiye baturuka kuri Dawidi, ugasanga abagiye baturuka kuri Adamu. Ndetse Bibiliya itubwira ko ahangaha aba bana ba Yabesi ndetse n'abakuru be ni abana bakomotse kuri Yuda. Uyu ni Yuda, aba bana niwe bakomokaho. Iyo usomye hano ibice byaho 4, umutwe w'ijambo uravuga ngo urundi rutonde rw'abakomoka kuri Yuda. Aba ni abana bakomotse kuri Yuda. Ugenda usangamo ingero zitandukanye, ngo ariko uyu mwana bita Yabesi yaje kwitwa Yabesi. Iri zina Yabesi ni izina yiswe n'igihe yari arimo, ni izina yiswe n'igihe yari ari gucamo. Ngo iri zina riragenda riramufata, iri zina riragenda rimwubakaho, ngo nuko nawe aza gukurana iri zina ry'igisuzuguriro. Bibiliya itubwira ko iri zina Yabesi ryari izina ry'igisuzuguriro, ryari izina risuzuguritse, ryari izina yiswe n'igihe, kuko mama we yamubyaye afite agahinda. Mama bamubyarira mu gahinda, arangije amwita Yabesi, ntabwo yamwise iri zina kuko amukunze. Mu yandi magambo, nje kuvugana n'abantu bigeze bitwa amazina n'igihe. Nje kuvugana n'abantu bari amazina biswe n'igihe gitandukanye. Hari izina wiswe n'ubuzima urimo, hari izina bakwita muri karitsiye utuyemo, hari izina ryagufashe rikubera kashi, ariko iryo zina ntabwo bari ku isi ko bagukunze, ahubwo ni izina wiswe n'igihe, ni izina wiswe n'igihe uri gucamo, ni izina wiswe n'igihe uri kunyuramo. Ariko nje kuvugana nawe amakuru yizewe, ndakubwira ngo gutindana n'Imana bibasha guhindura izina. Gutindana n'Imana bibasha guhindura izina ryawe ukitwa irindi zina rishya. Imana ikaguhindurira izina kubwo gutindana n'Imana. Imana ikaguhindurira izina kubwo kubana nayo. Imana ikaguhindurira izina, ikaguha irindi zina ry'icyubahiro. Imana ishimwe. Ndakwereka urugero. Bibiliya itubwira uyu mugabo bita Yakobo. Yakobo ise yari Isaka. Uyu Yakobo yavukanaga na Esawu.
ngo ariko ise Isaka aza kugera igihe cyo gusaza yifuza guhesha abana b'umugisha. Aravuga ngo bana banjye ngeze mu zabukuru, ngeze mu gihe nakagombye kubaraga, namwe mugahabwa umugisha. Ngo Bibiliya iravuga ngo uyu musaza Isaka abwira umuhungu we w'imfura yita Esawu, aramubwira ngo Esawu, ndashaka kuguhesha umugisha narapfa, ariko kondisiyo genda mu ishyamba umigire umuhigo unzanire inyama ziryoshye mbashe kuguhesha umugisha. Yesu aduhana umugisha, Yesu atugirire neza. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya iravuga ngo uyu Esawu yari ari kumwe n'umuhungu na murumuna we bita Yakobo. Yakobo amaze kumva ko uyu Esawu agiye guhabwa umugisha, ngo nuko mama we w'uyu nguyu Yakobo aravuga ngo ntabwo nshobora kwemera ko mwana wanjye ndagukunda, ntabwo nshaka ko Esawu agutwara umugisha, ahubwo ikoze mu gikari, nurangiza ufate umwana w'ihene uwubage, nurangiza uzane inyama nziteke vuba vuba, nurangiza ugende uzigaburire so, narangiza guhesha umugisha. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya iravuga ngo uyu Yakobo arirukanka ajya mu mukumbi we, abaga vuba vuba azana ihene, arayibaga yigaburira se. Ise ararya, ngo amaze kurya amuhesha umugisha, ngo amaze kumuhesha umugisha, uwo bita Esawu aza kuza asanga umugisha amaze gutangwa. Bibiliya itubwira iki? Ndashaka kukwereka gutindana n'Imana bibasha guhindura izina. Bibiliya iratubwira ngo Esawu amaze kuza asanga Yakobo yamaze kumuriganya, ngo iri zina Yakobo ryari izina bita uburiganya. Yakobo yabanje kuriganya uyu murumuna we akoresheje ibishyimbo, amutwara urutwaro, arongera agaruka kandi kabiri amuriganya akoresheje inyama. Iri zina Yakobo yaryitwaga kubwo ari izina ry'uburiganya. Niyo mpamvu ubuzima bwe bwa buri munsi yahoraga ariganya, niyo mpamvu ubuzima bwe bwa buri munsi yahoraga mu buzima bwo kuriganya. Ngo ariko Bibiliya iratubwira ngo uyu Yakobo aza kugera igihe ashaka kwaguka, aravuga ngo maze gukura, reka ndebe uko nanjye nakubaka nkagira umuryango. Ariko wibuke iki? Ari izina ry'igisuzuguriro, ari izina ry'uburiganya. Ngo Bibiliya iravuga ngo Yakobo aza guhunga, ngo aragenda ajya kwa sebukwe Yetiro, ngo ajya kwa Yetiro, ngo ajya kuragira inama kugira ngo abashe kwakura umugeni. Bibiliya itubwira ko yagombaga guhabwa Rasheli. Ngo mu bakobwa ba Yetiro ahitamo Rasheli, aravuga ngo ndashaka gukorera Rasheli kugira ngo muzamucingire. Bibiliya iravuga ngo sebukwe Yetiro amuha kuragira inama imyaka 7, aragira imyaka 7 yose kugira ngo abashe guhabwa Rasheli. Ngo ariko igihe kiza kugera, mu gihe cyo kumuhereza Rasheli bamuhereza Rebeka. Baramuriganya bamuha Rebeka, bamuha murumuna wa Rasheli, bamuha murumuna wa Rasheli. Bibiliya itubwira ngo Yakobo aza gusanga yariganijwe, aravuga ngo uyu ntabwo ari we nakoreye, ntabwo ari we nakunze, ni gute mwamereza umukobwa ntakunze? Nyamara wibuke icyari kibiteye nuko yari akitwa Yakobo, yari izina ry'uburiganya, yari ari izina ry'igisuzuguriro. Reka nkubwire, gutindana n'Imana bibasha guhindura izina ryawe. Ntabwo nzi izina riri kwitwa, tindana n'Imana, Imana izihindura icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Imana iduhane umugisha. Bibiliya itubwira iki? Bibiliya itubwira ko uyu Yakobo bongeye baramubwira ngo ngera uragire indi myaka 7, iri myaka 14, iri myaka 14 kugira ngo abashe guhabwa Rasheli. Ngo arongera Yakobo kandi aragira indi myaka 7 kugira ngo abashe guhabwa uyu mukobwa Yakobo. Imana ishimwe. Bibiliya itubwira iki?
Bibiliya iravuga ngo uyu Yakobo ngo aza kubyara, ngo arororoka, ngo agira amatungo n'amashyo, ndetse ngo agira n'inshoreke. Ngo ariko haza kugera igihe cy'uko uyu Yakobo aza kuva kwambuka mu gihugu yari arimo, akambuka ikirwa bita Yaboki. Ngo aza kwambuka ikirwa bita Yaboki kugira ngo abashe kujya hakurya. Ngo afata ibintu bye byose, ngo afata amatungo ye yose, ngo afata n'abagore be bose, ngo arangije arabambutsa. Ngo abambutse ikirwa cyitwa Yaboki. Ngo amaze kwambutsa iki kirwa, ngo arangije, ngo we niyambuka, aravuga ngo, umva ahangaha rero sasa, aravuga ngo maze igihe kinini nitwa Yakobo. Iri zina Yakobo ni izina ry'uburiganya. Ntabwo nshaka kuryambukana nkarijyana hakurya y'iki kirwa cya Yaboki. Aravuga ngo no, ntibishoboka. Reka nkubwire, hari ibintu ugomba gusiga, hari izina ugomba gusiga ukarisiga, izina ry'isuzuguro rikava ku buzima bwawe. Aravuga ngo sinshobora, ntabwo nakomeza kwitwa umuriganya, ngo agisigara hakuno, ngo agisigara hakuno iki kirwa cya Yaboki. Ngo haza umugabo, uwo mugabo ari we bita marayika. Ngo marayika akihagera, ngo marayika aramufata. Ngo amaze kumufata, ngo barafatana, baragundagurana. Yakobo afata marayika, aravuga ngo wa mugabo we, ntabwo ndi bukurekure. Marayika aramaze ngo ese Yakobo urashaka iki? Imana ishimwe. Yakobo aravuga ngo nta kindi nshaka, ndashaka guhindurirwa izina, ndashaka umugisha. Ngo baracirana. Bibiliya iratubwira ngo bageza mu gitondo umuseke utambitse, uyu Yakobo atararekura marayika. Ngo nuko marayika abonye atamunesheje, ngo akora ku mutsi w'inyonga y'itako, ngo umutsi urareguka. Ngo ariko umugabo yanga kurekura. Ngo nuko marayika arangije abaza Yakobo, aramubaza ngo ubundi Yakobo witwa nde? Aha niho yari ageze. Aramubwira ngo nitwa Yakobo, niryo zina ryanjye. Marayika aramusubiza ngo Yakobo ntabwo ukitwa Yakobo ukundi, ngo ahubwo witwa Isirayeli, izina ry'amasezerano. Nuko Yakobo ava ku izina ry'uburiganya yitwa Isirayeli, yitwa umunyamasezerano. Niwo havuye Isirayeli. Niyo mpamvu Isirayeli nta Mwisirayeli ushobora kurya inyama yo ku mutsi w'itako, neva. Niwo havuye ko nta Mwisirayeli ushobora kurya inyama y'umutsi wo ku itako. Kubw'uyu mutsi marayika yakanzeho wa Yakobo. Nuko Yakobo yitwa umunyamasezerano. Nuko Yakobo yitwa umwana wo mu gihugu cy'amasezerano, yitwa Isirayeli. Yitwa Isirayeli. Marayika aramubwira ngo ntukitwa Yakobo ukundi, ngo ahubwo wiswe Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Bivuga iki? Ahangaha Yakobo yarakiranye n'Imana, atindana nayo. Aravuga ngo nibushake buke, ntabwo ndi bukurekure. Aravuga ngo nibushake buzageze ejo, ntabwo ndi bukurekure. Urasabwa iki? Urasabwa gutindana n'Imana, urasabwa kwizirika ku Mana, ukavuga ngo ma ndi umukobwa ariko nkeneye kubaka, ukavuga ngo ma ndi umubyeyi maze igihe ntarubyara, nkeneye kubyara burundu ndi mu buzima bugoye, ariko ma nkeneye ko ubuzima buhinduka. Ugatindana n'Imana paka Imana ihinduye icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Ugatindana n'Imana paka Imana ihinduye amateka y'ubuzima bwawe. Ukavuga ngo no, never give up. Ukavuga ngo ntabwo ndi bucike intege. Ukavuga ngo ntabwo ndi bucogore. Ukavuga ngo ntabwo ndi busubire inyuma. Ukavuga ngo bikomere cyangwa byorohe, ndashaka kubona Imana ihinduye amateka y'ubuzima bwawe. Ndashaka kubona Imana ihindura izina. Tindana n'Imana, Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Uyu mugabo wita Yabesi, uyu musore Yabesi, ngo amaze gukura asanga yitwa Yabesi. Iri zina Yabesi ryari izina ry'uburiganya. Aravuga ngo iri zina ntabwo ndi burikomezanye, ntabwo nzakomeza kurikurana. Biri tubwira ko yarushaga bene se icyubahiro, ngo ariko yitwaga izina ry'igisuzuguriro. Aravuga ngo iri zina ntabwo rishaka. Araryama ajya gusenga Imana, atindana n'Imana. Aravuga ngo Mana,
icyaba ukagura imbago zanjye ukama umugisha. icya gatatu arabanguka mu kuboko kwiza kukabana nanjye. arongera aravuga ngo ukandira ibyago ntibimbabaze ukundi. bivuge ngo yari mama w'umubyara, yari yamubyaye afite agahinda, ariko yabese aravuga ngo nubwo navukiye mu gahinda ntabwo nzabaho mu gahinda, mani undinde ibyago ntibimbabaze ukundi. ngo ni uko Imana irangije imuha ibyo yayisabye. reka nkubwire, tindana n'Imana iraguhindurira izina, tindana n'Imana irahindurira amateka y'ubuzima bwawe. wa mukobwa we, tindana n'Imana igukure kuri ubwo buzima. umva nkubwire mama, tindana n'Imana amateka yawe ahinduke. n'iki kiguteye ubwoba, tindana n'Imana iguhindurira izina, tindana n'Imana, Imana ikwiyereke, tindana n'Imana bimenyekane ko utakaruwe Imana ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Yesu atugire neza. Yabesi Imana imuhindurira izina, Imana imwagurira imbago, Imana imuha ukuboko kwiza. iyo uri ukuboko kwiza, icyo ukozeho cyose kiremera. iyo uriho kwagurirwa imbago, icyo ukozeho cyose uraguka. tindana n'Imana. hari abagabo bagiye batindana n'Imana. umubyeyi Hana atindana n'Imana, abwira Imana ngo Mana, ndi ingumba kubwo kubazwa na Penina, ariko ndabizi ko ushobora byose. ndashaka umpindurire izina, unkure ku bugumba, nanjye nitwa umubyeyi. ngo Imana ya Isirayeli yaje guhindura amazina y'uyu mubyeyi bita Hana, imuhindura izina, yitwa umubyeyi, abyara umuhungu bita Samweli. amwita Samweli kuko yamusabye Uwiteka. yatindanye n'Imana. mu bibazo urimo, tindana n'Imana. wicika intege, tindana n'Imana. Imana yazaguhindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana itugire neza. wikumva ibiri kuguca intege, wikumva idafite icyerekezo, tindana n'Imana. Imana izahindura amateka y'ubuzima bwawe. tindana n'Imana, Imana izi kwiyereke. niki kiguteye ubwoba, tindana n'Imana. witerwa ubwoba, never. wikumva ngo ibihe byacitse, wikumva ngo isi yarangiye, tindana n'Imana. wowe Imana yaza kukwiyereka. mu gihe abandi banyagirwa ntuzanyagirwa, mu gihe abandi bakozwe n'isoni ntuzakorwa n'isoni. tindana n'Imana, Imana iguhindurira izina. Yakobo Imana imuhindurira izina kubwo gutindana nayo. umubyeyi bita Hana, Imana imukura ku izina ry'ubugumba, yitwa umubyeyi kubwo gutindana nayo. tindana n'Imana, Imana izaguhindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana ikugire neza, Imana ikwishimire, Imana igufateho imbaraga z'Imana zikwambara. wowe utarakora subscribe, kora subscribe kuri YouTube channel Yesu Arashoboye TV. aho waba uherereye hose uri mu gihugu cy'u Rwanda. abakunzi banjye mwese ndabizi ko munkunda muri benshi, kandi nanjye ndabakunda. niyo mpamvu mba nabazaniye ijambo ribasha guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana ibimpagaritse imbere yawe ngo ubashe guhindurirwa ubuzima kubwo kunyura mu ijambo ry'Imana. tindana n'Imana, Imana yaza guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwawe. tindana n'Imana, ntiwite ku byo bakuvuga, ntiwite ku byo bakurega, ntiwite ku biri inyuma yawe, ntiwite ku birego by'abadayimoni. wowe tindana n'Imana, Imana yaza kuguhindurira izina. kora subscribe kuri YouTube channel Yesu Arashoboye TV, ukore subscribe, ukore share, usharinge ku nshuti zawe. amateka yawe araza guhinduka, ubuzima bwawe buraza guhinduka, Imana yaza kuguhindura icyerekezo. wari kumwe na Evangeliste Vedaste. ndabakunda, mbifurije umugisha w'Imana, marayika y'Imana bafateho mu izina rya Yesu, Jesus name.